Ibi bintu byatangwaho umucyo koko. Polisi yafunze ibyuma bisya amasaka, polisi yabujije burundu abantu kuzashigisha igikoma. Urakoze, ni ikibazo cyiza. Ni byiza ko tumara impungenge abantu. Ntabwo polisi cyangwa n'izindi nzego dukorana twahagaritse abantu kuba bakwisera amamera yabo bagategura igikoma. Ntabwo twahagaritse kuba abantu bakwikorera ikigage, ntabwo twahagaritse kuba abantu bakwikorera umutobe wo kunywa, ntabwo twahagaritse kuba abantu bakwikorera urwagwa n'ubundi buryo busanzwe bwemewe bw'umwimerere bwo gutegura ibyo kunywa mu rugo. Ngira ngo reka mbisobanure. Hari amabwiriza yasohotse. Amabwiriza yasohotse ni abafasha gutegura uko bigomba gutegurwa, uburyo bwo kwitegura neza ntibiteze ikibazo. Birumvikana, ntabwo twavuga ko Abanyarwanda bose bazanywa byeri ipfundikiye, ntabwo bishoboka. Ndagira ngo ibi babyumve rwose, nta nubwo aricyo tunavuga aha ngaha, ntibishoboka. Hari abantu bitakundira mu rwego rw'ubushobozi. Umuntu uhingiye amasaka ntiwamubuza kuba yayakoramwo agakoma k'abana cyangwa ikigage cye. Reka tubishyire muri izi category. Ku muntu uteguye ikigage cyangwa urwagwa ari bugurishe, ari bucuruze, hari amabwiriza ari bucuruze cyangwa ari butange mu birori, hahandi mbese Hahurira abantu. ibinywebwa na rubanda, abantu benshi, hari amabwiriza yatanzwe uburyo agomba kubitegura, kandi ayo mabwiriza agomba kugenzurwa n'inzego zibanze ku mudugudu. Ntabwo ari ibintu bisaba kuba bisaba kwemezwa n'abo hejuru kugira ngo bitinde. Oya, n'abo mu mudugudu bakareba uburyo yabiteguye, aho yabiteguriye n'ibyo yakoresheje. Ibyo yakoresheje, reka ibyo yakoresheje, kuko aho ngaho niho hari ikibazo gikomeye. Ibyo ashyiramo, ntabwo amasaka afite ikibazo, oya. Oya rwose, ibyo bashyiramo, bongeramo kugira ngo biryohe cyangwa bishye cyane, niho ni Niho ruzingiye. Ngira ngo nahoze numva wowe ubivuga ubyumva. Ikigage uburyo gitegurwa hajyamo umusemburo wa kinyarwanda Wa kinyarwanda, rwose. Bacanira Urwagwa uburyo umuteke, butegurwa bashyiramo imbete nyine, amasaka aseye kugira ngo ya fermentation Barayakaranga. Barayakaranga. Bakayasya. Bagashyiramo. Ibyo nibyo tuzi, nibyo bamwe byatumye tuniga. Ntabwo byigeze byica abantu. Ntabwo byigeze bituma abantu basa. Ibyo uyu munsi rero ikibazo ni ibyo byose nababwiye n'ibindi ntazi bashyiramo bituma abantu baranywa bagatwara bagapfa. Kubera rero ko tugomba kubigenzura kugira ngo ntihazagire undi muntu upfa, niyo mpamvu habayeho kumenya ngo ufite ibirori, urategura ikigage cyo gucuruza, turashaka kumenya uko gikora, uragiye kubikora ute, ugiye gukoresha iki, ese amazi uvoma urayakura he? Ba bantu tuma ku igare aho bayavoma urahazi aho wayavoma? Sinzi niba mubyo uzi aho bayakura, urayazi amazi, urayizeye? Kugira ngo ibyo bintu, birumvikana ko bizanamo akantu ko kuvunana, kuko noneho hari umuntu ugiye kuguhagarikira kureba uburyo uriho ubikora. Ariko mu by'ukuri ni mu rwego rwo kugira ngo duhagaranire ubuzima bw'abantu, hatazagira upfa azize ibinyobwa nk'ibyo. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, hari wa wundi utegura akagage ko mu rugo ari bumwe n'umuryango w'aho ngaho. Ibyo ngibyo rwose hari igihe ibyo ni ibyawe mu rugo, sinzi ko wakwitegura ngo wiyangirize upfe. Ariko niba wumva kuri butumire abantu ugasangira n'abaturanyi bawe, waba ucuruza udacuruza, haba ari mu bukwe atari ubukwe, ni byiza ko wiyambaza inzego, kuko nihagira umukinyobwa akagira ibibazo, akagira ibibazo, twavuze twabize ibyuya, ibyanga byaturenze, azahura n'ikibazo. Rero impamvu twigisha si ukugira ngo tugorane, ni ukugira ngo turinde abantu ibibazo byo kubura ubuzima, ariko turinde n'abantu ibibazo byo kubazwa ko ibinyobwa batanze by'abantu baburiyemo ubuzima, ukisanga urabazwa nk'uwishe kandi wenda wazize ubujiji. Reka twige uko tubikora. Rero nagira ngo byumvikane, ibyuma bisya amamera rwose ntibikomeze bisye. Gusa reka dusabe ko wowe muntu utegura amamera yo kuzengamo umusururu w'ikigage, nawe yategure neza, ntiyashyire mu mbuga abana bakiniramo agapira, inkoko zitoramo ziraha, zitamo amatotoro nini, zitamo amahurunguru, ngo nutangire uterure byose ugende usheshe ugaburire abantu. Oya, nitubisanga gutyo bizaba ikibazo rwose. Murakoze. Ariko nanone mbonereho ikintu, ngewe nkomera urusyo nkakoma n'ingasire. Namwe bayobozi, hari abo mu nzego z'umutekano, hari abo mu nzego z'ibanze barusahura mu nduru bitwara amabwiriza kugira ngo barye urusa cyangwa butaza abaturage. Nabo nta kazi bafite nitubona ko ariko babigenje. Bo nta n'ikindi. Ni ibihano n'akazi kwahera.